Ndayigutesha, imiruho yanjye ndayigukwiza, amarira yanjye ndayagutura, ariko ukagira uti: Kira kibondo. Nzakurata uko bikwiye, ibere ryawe n'indahinyuka, kuko ndikesha ibyiza byinshi, amaraso meza uhorana ubususire, umubiri mwiza utagira inenge, bwa bugingo buzira indwara, ngo ejo ntazabona nituye. Murezi utanga urugero rwiza, uri nyampinga ukagira ubuntu, ntabwo urabwirwa kuntamika, ntujya usiba no kunkorera, nyir'urugwiro nzagushima. Mubyeyi impamo ntimpahamure, ururimi rwawe rugaba ituze, urugero rwawe nzarutora, n'umuco mwiza njye nkwigana. Nzakurikiza isuku yawe, mawe nshimure mudasumbwa, sinakunganya undi mubyeyi, ishuri ryawe riruta ayandi. Ubwenge bwa mbere wantoje nibwo nahereyeho njya kwiga, kutigana mfasha n'abandi, ibyo mbikesha umutima wawe. Ntabwo wangomwe.